once again. Umva, ngewe urabizi, ubizi si kwikofi mba ndi tayari, urabizi ngiye ko ntigora rwose. Noneho kubera ukuntu mukunda, ngewe do nzaguha n'ikivu, mwongere na stade Umuganda, si ubizi se? What? Cyose kibi cyanjye? Cyonyine se nzajya no kukugurira Pacifique, ariko ukunde wishimye. Ewa, niko ndeba bwije mwa. 8:30 warayi zirageze. Kandi ndasohokana icyuki saa 10. Si ubu ndajyana ikira, ariko reka nkwereke. Kanze njye hano hirya kwa Kibamba. Mubwira ntize ya keci ye, anize na ka gapantaro ke. Uyu munsi nanjye ewana. Ako ubu byaba ari sawa, ariko nta kundi tu. Reka nze, reka nze, reka nze. Kwanza reka mbanze mpite ngenda mbanze ntuzane. Abantu ni banyamigendaho, kubona ugufasha nitombora, ibyino si nk'iby'iwacu we. Kibamba, Kibamba, umva mani nkubwire. Va hano nkubwire mani. Va nkubwire. Ndaje, umbwire iki mwana? Ni akantu gatoya mani. Salama se ubundi mani? Salama. Bimeze Salama, bite? Umva mani. sawa. Muye n'akabazo gatunguranye. Akabazo k'imana. Umva mani, umbabarira, umbabarire ariko rwose. Unize ya keci yawe imwe y'umweru, unize na ya koboyi yawe, na ka gapira ko hejuru. Umbabarire, hari ahantu ngiye, Ariko mani, nawe ntujya gatunguranye. ukorana mani. Ariko ne ngiye si no kukubeshya pe. Kubera uri inshuti yanjye nka Edison, urumva? Njyewe ngiye kuziguhereza. Ariko sore nka saa 10. Mbe na wangarurira ibintu, urumva? Umva, njye ndaba nahageze, mbabarire. Okay, reka ngumfashe nk'iniga yanjye. Noneho saa 10 nzibura. Nawe urumva. Umva, nuko mani uraba undwanyeho rwose. Okay. Abantu ni banyamwigendaho, kubona ugufasha nitombora, ibyino si nk'iby'iwacu. Ibi ndabiguhaye. Ariko saa 10 nabibona le, nabibona Gizo. Nabibona. Uretse. Nuko mani wowe uraba undwanye, ngenda ahita mbizana. Umva n'agaparufe kari muri kukumva. Erega wowe nicyo mwemera, wowe nicyo mwemerera mani. Ariko se ubundi mani ugiye kubikoza iki imana? We tuza mani, ndibukubwire, ndibukubwire nimugoroba. Ndakubwira we gusa. Umva, ugiye kubikoza iki imana? Ndakubwira mani. Cyangwa utwara umupira n'inkweto, ipantaro y'isi. Ese mani, uko uzi ko ya myenda yanjye, uko ubizi, si ubizi ko mani, si ubizi ko njya nkurikiye desi ya myenda mani yaranduye? Ariko akira miguheri. Ntari mani, wenda ahita mbizana, ntari Ntari. bitu sawa tu. Saa 10 Umva we. Wenda sohoka, sohoka. Zirajya Sohoka, kugera sohoka. nabizanye Sohoka, mani, sohoka. ndaba nabizanye. Sohoka. Abantu ni banyamwigendaho, kubona ugufasha nitombora, ibyino si nk'iby'iwacu we. Namenye yuko i Kigali ntibajya yiyamara amasaha, nta gishoro nta n'icyo waronka. Halo, ko ntari kukubona, uri hehe? Uraje? Katebuka nanjye nahageze, duhure ntarebe. Sawa. Nkumbuye umwana twareranywe. Hello? Hey, yeah, nakubonye. Nkumbuye umwana twareranywe. Wari umeze ute se be? Shani neza. Twese ubu tugiye gusohokera, chéri. Umva, ahantu ngiye kukujyana, mu mateka yawe nibwo bwa mbere uhabonye. Sérieux? We tugende gusa. Ah, sawa. Aha, umva, ahantu ugiye kukujyana nibwo bwa mbere uraba uhabonye. Sérieux? Uzi ahantu uri kunkujyanye? Cyangwa tugende kabisa, umva, ni nawo munsi nari ntegereje ko tuzajyana. Wowe umva, ngewe urabizi, si ubizi si kwikofi mba ndi tayari, urabizi ngiye ko ntigora rwose. Noneho kubera ukuntu mukunda, ngewe do nzaguha n'ikivu, mwongere na stade Umuganda, si ubizi se? What? Cyose kibi cyanjye? Wow. Cyonyine se nzajya no kukugurira Pacifique, ariko ukunde wishimye, si ubizi Yeah, se? thanks, chéri. Ewe we, umva gusa uyu munsi urumva uri burye nka gake se basi? Wa, uyu munsi ndumva nshaka kurya inkoko. Inkoko? Inkoko gusa? Eh. Nkumbuye umwana twareranywe, nkumbuye umwana. Yibanza ari dizo mbona. Na kino gitiyo cye aho kugira ngo nze kujya iwabo. Ariko ndi kubona ari kuza, reka nze mutegereze. Aho kugira ngo nitwe njye iwabo. Mutegereze muri kino gitiyo. Nkumbuye umwana twareranywe. Nkumbuye umwana. Salama Tizo. Bite sha? Sawa. Makuru yawe sawa ubwo muvandi ko wari warabuze. Uri hese mwa? Ese ubundi uranzi sha? Uranzi? Utakumenya se. Tuvuge ko unyihakanye se? Ninde njyewe? Uri Tizo tubana muri koperative imwe y'abayede. What? Nasura nyihakanye. Uvuze ngo tubana muri koperative imwe y'abayede. Nasura nyihakanye mwana. Wapi njyewe? Si wowe ejo twari turi kubaka ndetse twafatanye gatubare turi kukubaka mwe. Wapi njyewe njye se ubundi be uyu muntu nta hantu n'umuzi. Tunigendere rwose. Njyewe nkuzihe. Ariko mwana ntukanyihakane. Cyangwa ibyo tubireke. Fata igitiyo cyawe nari ngitiruye. Iki gitiyo cyawe nari ngitiruye. None se iki gitiyo njyewe nigeze ntungi igitiyo kimeze gutya? Ibitiyo nahaye abakozi banjye bose. Nta gitiyo kirimo kinameze gutya. Ese ubundi barambwiye ngo abantu nkamwe yo musaze murasara mugasarira n'abantu bigendera ku muhanda. Ariko sha tuvuga ko n'igitiyo cyawe se cyihakanye. We nta hantu nkuzi rwose njyewe. Vuga nyijyane. Njye nta hantu nkuzi kijyane. None se ubundi urakijyana aho ugikuye? Usubiramo ngo nyijyane. Twigendere be uno muntu njye nta n'ahantu rwose njye muzi. Kandi ntuzaza kugifata. Njyewe nese nzaza kugifata wenda kose. We nta hantu na nkuzi. Oya, sheri hagarara aho ngaho. None se be uno muntu arabeshye rwose nta n'ahantu ngiye muzi. Ariko nukabone uri kumwe n'iyi ninja yawe. Burya sheri n'ibintu byose bambwira ngo inyanja ngo imisozi ngo ibiki n'ibiki ngo ufite amazu menshi. Be uyu muntu rwose arabeshye njyewe nta n'ahantu muzi. Ese ubundi umuntu wambaye keci imeze gutya yambaye ipantaro imeze gutya gute yaba akora mu kiyede? Urumva uyu Yes we none se ko kibamba yari yambwiye ngo izo nkweto araza kuzijyana muri anniversaire nkaba mbona wazambaye ako gapanaro nako sako yagutije ako gashati nako gasaku ibyo bisheni ubwo ngubwo kutazimushiye uzikarajyana. Ariko mani barabaroze cyangwa urarebye se usanga narazwe ndi umusazi ku buryo ngiye nabyo. Ibyo bintu se ninde ubikubajije ubundi? Wihakanye igitiyo cyawe, wihakanye ko uri umuyede mugenzi wanjye tubana muri koperative imwe, none n'udukweto dore wanze kudushyira nyirako. It was at this moment he Sheri burya uri umuyede. Be uyu muntu rwose arabeshya. Ibi bintu ari kuvuga habe n'ikintu na kimwe rwose. Uyu muntu nta n'ahantu muzi nko kuntera umwaka. Reka kumbwira ibyo bintu wimbwira ngo arabeshya kuko igitiyo yavuze ko ari icyawe, inkweto si izawe wazitiye, ibi amapantaro imyenda wambaye yose si iyawe kandi uri umuyede mugenzi we. Amazina yawe arayazi. Sawa ntaribi reka nigendere. Si unyihakanye reka nizamukire kwa rumotsi mbwa njye gufata ikigage. Mu kanya nutandukana n'iyi demu yawe uraza kungira ngo ngusome. Agapfisha ikoti nkamba umunyu umunyama ndahiro y'umugesera. Ndaguteza abantu. Yesu we. Sheri burya na bya bindi wambwiraga uri kumbwira ngo uzampese nijuru ngo ndetse ngo nuriya musozi wose uzawumpa bya bindi burya byose byari ukumbeshya. Uriya muntu rwose ni ukuduteranya arabeshya habe na rimwe. Oya wimbwira ngo arabeshya ibyo ntubimbwire kuko nabyiyumviye kandi njyewe uri kumva sindi umwana wo kugira ngo avuge ibintu nanjye nyine simpfe kubyemera. Nabyo ubwo ngubwo na box uba wayitiye wowe nta n'ikintu ugira uri umutindi nyakujya nta ndwara rwo kwitabira. Be none se uragiye koko? Umva ndagiye. N'ubundi sha uwanze kugutiza inkweto abakurinze umunuko. N'ubundi wowe wari uwo kuzandya amafaranga ukayamaraho. N'ubundi nta nayo nigiriraga. N'ubundi byagaragaraga ahubwo naho uriya muheda arankoreye. N'ubundi imburi yari iki? Ubundi ubu ni iki nari buzakore ngo ni iki ziriya koperative yibumbiye mu muntu umwe? Ibintu nakwizezaga byose nubwo nagira ngo nkwirire umunsi umwe ntabwo nari kuzagukira. Reka nkure kugende ariko sinzabura abandi. Ariko kariya kayede nako ejo vire tuvire ngombe nkagambanire boss akirukana. Once again.